Ni umuisto nimwzaiumuk erega roho nzima itura mu mubiri muzima Niyo mpamvu umukristo agomba guharanira kugera ku bukungu n'iterambere rirambye agatanga umusaruro mwiza ku mana mwisi bereka icyo bibiliya ivuga ku mibereho y'uyu munsi kuko bibiliya ntabwo yigisha abantu gusega gusa yigisha n'abantu gukora muri bibiliya imirongo irenga bibiri magana tatu ivuga ku mafaranga n'ubutunzi abahanga mu bya teoloji uh, bavuga ko cumi na gatanu ku ijana by'ibyanditswe byera bivuga ku mafaranga uzashaka kumenya uburyo wagira iterambere kurikira rayifu radiyo mirongo icyenda na gatandatu fm mu kiganiro umukristo mu bukungu n'iterambere inshuti bakunzi twongeye kubaha ikaze mu kiganiro umukristo mu bukungu n'iterambere ngende josephine w'imbabazi nanjye tumaze kumenyerana ni pasitere mpabure nk'uranga ni muri cya kiganiro umukristo mu bukungu n'iterambere kumwe na mugenzi wange ni yitegeka murakoze cyane reka dutangire dusenga twiragize imana hanyuma dukomeze muri iki kiganiro udatotwe twese uri mu ijoro mu izina rya sikweso turagushimye muri uyu mwanya twongeka gushima neza yawe iyo twibutse ko turi amahoro ku uburinzi bwawe twebuka urukundo rwawe turagushima tugarusaha muri wa mwanya tuganiramo amahame tuvana mu ijambo ryawe tuganiramo ubumenyi bwadufasha muri ubu buzima bwadufasha kugukora tukubaha tukanagira iterambere turagusabye kugira ngo witekampana uyobore ibitekerezo byacu ubane n'abatwumva hirya no hino aho bari kugira ngo ibyo tuganira biba byaduhindurira ubuzima bituma turushaho kugukorera tubohotse ni mu izina rya twese tubisabye twizeye amen murakoze cyane rero twongeye kubashimira mwibwe mudukurikiye hirya no hino aho muri ni muri cya kiganiro mumaze kumenyera tuba turi kumwe ni mu kiganiro umukristo mu bukungu n'iterambere tugikorera ahangaha kuri rayifu radiyo tukaganira ku mahame tuvana mu ijambo ry'imana y'ibijyanye no kwiteza imbere tumaze iminsi tuganira ku bijyanye n'inguzanyo turi bu mu kanya ariko reka reka uyu munsi duhere ku ijambo ry'imana ni ijambo ry'imana dusoma mu gitabo mu gitabo cya kabiri cy'abami ibice bine guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa karindwi reka dufatanye kuhasoma hanyuma dukomeze n'ikiganiro handitse ijambo rivuga ngo bukeye umugore umwe wo mu bagore b'abahanzi asanga erisa aramutakambira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga uwiteka none umwishyuze araje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ndetse aramubaza ati none none se ntugire irente mbwira niba hari icyo ufite imuhira nawe atumuje wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo kutuvuta aramubwira ati genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose ariko ntutire bikeya maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukinge utwo tuvu tudusuke muri ibyo bintu byose ikintu cyose uko cyuzuye ukibike nuko amusigaho yinjirana n’abagaragu be yinjirana n'abana be mu nzu arakinga bamuzanira ibintu ibyo bintu asukamo nuko ibyo bintu bimaze kuzura abwira umuhungu wa ti ongere unzanire ikindi kintu nawe aramusubiza ati nta kindi gisigaye uwo mwanya amavuta kuza hanyuma asanga uwo muntu w'imana aramubwira arabimubwira nawe atigenda ugurisha ayo mavuta wishyura umwenda wawe asigara agutungane n'abana bawe murakoze cyane reka turagaruka kuri iri jambo dusomye ry'iyi nkuru y'umupfakazi wagiye kureba umukozi w'imana Elisa. ariko pascal wadufasha ukanyuramo abantu inshamake y'ibiganiro tumaze iminsi bijyanye n'imyenda cyane cyane ndashaka ko tuza kugaruka ku cyo twibanda cyane ku cyo twari mu bushize kijyanye n'uburyo umuntu yakwivana mu myenda y'umurengera hanyuma tugahana abantu umwanya uhagije wo kuvugana natwe uyu mwanya uyu munsi umwanya munini turawuharira abadukurikiye kugira ngo twumve ibitekerezo byabo dusangire ijambo tuganire nabo uyu munsi iki ni igice cya kane cy'iki kiganiro byukuri birumvikana ko twaganiriye ibintu byinshi mu bice bitatu byabanje ntabwo byose ndi bubivugeho ariko kugira ngo n'uwaba dukurikiye uyu munsi atarabaye mu biganiro bya mbere amenye ibyo twaganiriyeho ndagerageza kuvuga kwibutsa duke cyane tw'ingenzi mu byo twaganiriyeho ubushize nko mu kiganiro cya mu gice cya mbere cy'iki kiganiro kijyanye n'imicungire y'imyenda twibanze ku gusobanukirwa inguzanyo icyo ari cyo ijambo ry'imana ribivugaho abari badukurikiye muribuka ko twifashishije amagambo y'imana menshi ari muri bibiliya tuza kubona ko nubwo gufata inguzanyo gufata ideni gufata umwenda atari icyaha imana nta na rimwe yigeze igaragaza inguzanyo nk'inzira y'umugisha iryo jambo twarigarutseho ndetse abagiye batubaza ibibazo bitandukanye tugerageza kubisubiza muribuka ijambo twasomye mu migani bice makumyabiri na bibiri umurongo wa karindwi twaritinzeho tuvuga ko umukira ategeka umukene kandi ko buryo iyo ugujije uguza aba ahindutse umugaragu we twabonye kandi ko ibikenera amafaranga byose mu buzima bwacu bwa buri munsi ntabwo byose bigomba gukemurwa n'inguzanyo buri gihe uko ugiye gukemura ikibazo kigusaba amafaranga cyaba kimwe kigutunguye mu muryango cyaba igikoresho ukeneye kugura kwaba gushora imari mu buryo burambye kwaba gukoresha ibirori ubu ufite amahitamo abiri imbere yawe ufitemo guhitamo gukoresha amafaranga yawe cyangwa gukoresha ay'abandi guhitamo kuzigama kugira ngo uzagere ku icyo kintu cyangwa se guhitamo gufata inguzanyo aha twagarutse twanzuye tuvuga ko buriya mbere yo gufata inguzanyo umuntu uguza agomba gutekereza kw'inguzanyo ntabwo ari impano izana n'ikiguzi cyayo ndabyibuka dutanga urugero rw'uko umuntu iyo ukwezi gushize aba mu nzu akodesha agomba kwishyura ubukode bw'inzu ni nako n'inguzanyo nayo izana n'inshingano zo kuyishyura yose ukayishyurira ku gihe kandi ukayishyurana n'inyungu yayo twaganiriye byinshi n'abadukurikiye mwaduhaye ibitekerezo byiza cyane byubaka mu gice cya kabiri aho twibanze ku gusobanukirwa itandukaniro riri hagati y'inguzanyo nziza n'inguzanyo mbi mu buryo twari tugamije kureba ese inguzanyo iba nziza ryari inguzanyo ibamba iryo ari twakwirinda dute kugwa mu mutego wo gufata inguzanyo mbi ese iyo yamaze kukubera mbi wabibwirwa n'iki mm -hmm. wabyikura muti ariko cyane cyane twari tugamije gufasha abadukurikira kugira ngo mbere yo gufata inguzanyo umuntu ajye agira ubushobozi n'ubumenyi bwo guhitamo kumenya niba koko iyo nguzanyo uh, ari nziza cyangwa ari nguzanyo mbi aha rero twabonye ingaruka zituruka ku nguzanyo mbi ntabwo nzigarukaho zose ariko twavuze ko iyo inguzanyo itateguwe neza wamara kuyifata ntuyicunge neza ntuyishyure neza iyo nguzanyo ikubera mbi aho muribuka twifashishije ijambo ry'imana riri muri za buriya mirongo itatu na karindwi murongo wa makumyabiri na rimwe

inguzanyo ari ari imbi twabonye ko atari mbi atari na nziza ahubwo ikiyigira nziza cyangwa kikayigira mbi biterwa n'uwayifashe uko yayiteguye mbere yo kuyifata bigaterwa n'icyo yayikoresheje bigaterwa n'uburyo yayikoresheje mu bintu bizatuma koko abasha kuyishyura neza akayishyura ku gihe kandi akayishyurana n'inyungu yayo yose abari abo twabanye muri iki gice cya kabiri muribuka ko twabonye ko ubu bw’inguzanyo idateguwe neza bugira ingaruka nyinshi cyane muri muribuka urugero twifashishije rw'umugabo witwa Kamirindi wafashe inguzanyo atabanje kuyitegura atabanje gutegura umushinga ntiyajya inama n'aho baba bashakanye tuyikoresha icyo yayisabiye ayikoresha ibindi amafaranga aramuhombera kugeza aho banki uwamugurije ikigo cy'imari cyaje guteza cyashatse guteza cyamunara ibyo yari yatanzeho nk'ingwate nyuma biza kuba ngombwa ko banki ifatira umushahara w'umugore kandi ari wo bari basigaranye wonyine wo kubatunga ibyo birumvikana ko byaje gukurikirwa no kubaho mu buryo bugoye aho basigara batunzwe no gufata amadeni hirya no hino mu baturanyi mu nshuti mu bavandimwe bigera aho urugo rwa kamirindi rwasubiye inyuma mu buryo bugaragara mu mibereho ndetse ubwo twavuganaga twari mu kiganiro kamirindi yari afitanye ibibazo n'inshuti n'abavandimwe n'abaturanyi abantu bose bafitanye ibibazo kubera kubaguza ntiyishyure kamirindi yari yafashwe mu isayo y'imyenda icyo twise isayo y'amadeni menshi ndetse n'icyizere umuguriza yari yamugiriye yubakiyeho amuha inguzanyo ndetse na babandi bose yagiye asaba inguzanyo bari bamufitiye cyose cyaramaze kwangirika ku buryo ka mirindi yarisigaye abaho ahorana inkeke ahorana ubwoba ejo hazaza atari kuhabona yihisha agendana ipfunwe mbese atagifite ijabo atagifite ijambo mu bantu hari abatwandikiye icyo gihe baduha ibitekerezo bakatubwira bati “Nanjye nabaye kamere indi ariko turizera yuko muri iki kiganiro cyane cyane mu gice cy'ubushize cya gatatu ngira ngo uribuka ko ubushize harimo n'umubyeyi w'ikayonza watubwiye ko nawe yabaye nka Kamirindi atubwira uburyo yafashe inguzanyo hanyuma yatanze umushinga ku kigo cy'imari wo gucuruza umutobe n'amandazi hanyuma akayijyanira mu bindi yari akeneye bikarangira bimugoye ni benshi baduhaye ibitekerezo batubwira ko barimo bafashwe mu isayo y'imyenda nka ka mirindi ni nayo mpamvu mu kiganiro cy'ubushize twibanze cyane ku kuganira ku mabanga yafashe umuntu ku mahame yafasha umuntu kwikura muri iyo sayo y'imyenda twaganira uburyo umuntu yamenya bwa mbere niba uti umuntu yamenya ko yamaze gufatwa muri uwo mutego w'imyenda y'umurengera twabonye ibimenyetso bitandukanye aho twabonye ko bimwe muri ibyo bimenyetso usanga uba utangiye gufata umushahara ariko wa mushahara wafashe ugasanga urahora muri muri ya zamanura mbabura ugasanga ugasanga utangiye gufata amadeni hamwe kugira ngo ujye kwishyura ahandi ugasanga twavuze ibimenyetso byinshi bigaragariza umuntu yuko aba yamaze gufatwa muri uriya mutega w'amadeni y'umurengera ariko cyane cyane ubu ushize mu kiganiro mu gice cya gatatu cy'iki kiganiro twaganiriye ku nzira umuntu yanyuramo ngo abashe kwikura mu isayo y'amadeni y'umurengera ndi kuza muri sitidiyo hari umuntu wanyandikiye mesaje aravuga ngo nwongere mudusubiriremo zanzira umuntu ashobora kunyuramo kugira ngo yivane muri yasayo cyangwa se ya myenda y'umurengera bisigaye imushyira ku nkeke wazinyuriramo abantu vuba vuba abadukurikiye muri ko twabonye ko ibanga rya mbere umuntu yakoresha ari ugufata umwanzuro wo kurekera aho kuguza ukabanza kwishyura imyenda ufite ntiwongere kuguza ngo ujye kwishyura ahandi ikindi twabonye ni uko usabwa kugira konti y'ingoboka iyi twayitinzeho turi kuvuga ko umuntu wese yagombye kugira konti y'ingoboka ushobora gushyiraho amafaranga makeya yakuramira utarakomeza na konti y'ingoboka wuvuza ako kantu ntibukuru urugero twahaye abantu ko urugero rwo kutaguza hamwe kugira ngo ujye kwishyura ahandi niba amadeni yamaze gukubana umurengera iyo ugujije hamwe kugira ngo ujye kwishyura ahandi ntacyo uba ukemuye mu by'ukuri ni twabaye urugero tuvuga ko ari nko gucukura umwobo kugira ngo itaka uvanyemo kujya gusiba undi mwobo wari uhari birangira usibye umwobo umwe ariko usigaranye undi noneho hari n'ucukura umwobo ashaka itaka ryo gusiba undi nta handi agakubitana n'urutare ntabonemo itaka rihagije akajya gucukura n'undi mwobo kugira ngo abone itaka ryiyongera kuri rya rindi bikarangira afite imyobo myinshi imukikije yose asabwa gusiba kandi na wa wundi yashakaga gusiba nawo ukira aho ngaho rero ibyo bishobora gutera ingorane kuko usanga umuryango uri kugwa muri ya myobo hirya no hino icyizere kikangirika So abadukurikiye intambwe ya mbere niba ufite amadeni menshi akuraza udasinziriye guhera none fata umwanzuro wo kurekeraho kuguza ubanze wishyure ayo ufite Icya kabiri fungura konti y'ingoboka ishobora no kuba kuri mobayiro mani cyangwa kuri eyateri mani ariko ugire konti y'ingoboka ubushize twaravuze ngo ukurikije ayo uhembwa cyangwa ayo winjiza ushobora byibuze kugira ngo wumve ufite umutekano wagenda uzigama kuri iyo konti ku buryo ushyiraho byibuze amafaranga angana n'ayo winjiza mu gihe cy'amezi atatu cyangwa hagati y'atatu n'atandatu ayo mafaranga arakuramira aragutabara muri icyo gihe ukiri gufata ingamba zo kwishyura ya myenda icya gatatu twabonye ni ukora urutonde rwanditse rw'imyenda yose urimo ukicara ntibigutere ubwoba ntibigutere ubute hari uvuga ngo wayizi mu mutwe akavuga ati ngewe nta uyu wa mwitozo buriya wo kwicara ukandika biguha n'umwanya wo kubitekereza no kubiha agaciro ariko cyane ubushize twavuze ko niba ufite n'uwo mubana uba ari umwanya mwiza wo guhamagara uwo muntu mukicarana mukavuga ngo dore umutwaro umuryango wikoreye mukayandika yose muhereye kuwa mbere kugera ku wa nyuma nta n'umwe musuzuguye intambwe ikurikiyeho ari iya kane noneho ni ugufata telefone yawe ukagura amayinite ugahamagara abantu bose ubereye mu mwenda niba rero udafitiye nimero za telefone ukabashaka ariko ku buryo bariya bantu bose ufitiye ubereye ubereyemo mwenda bose muvugana kuvugana bifite twavuze umumaro wabyo icya mbere birongera kubagarurira icyizere y'uko ukiri inyangamugayo cya kizere bakugiriye bakuguriza uri kongera kukigarura icya kabiri bashobora kukugira inama mu kungurana inama z'uburyo wazabishyura icya gatatu biguha wa mutuzo kuko utandukanye na wa muntu noneho ubasigaye atinya akagenda yiruka agakuraho telefone agacika aho yari atuye iyo n'indi ntambwe ikomeye cyane tugira ngo uwo udukurikiye ufite iyo kibazo rwose niba hari n'aho wari warimutse uhunga imyenda niba hari telefone wakuyeho ongera niba hari inzira wahinduye utakinyura niba hari inzira wahinduye utakinyura niba umuntu aguhamagara nt'umwitabe rwose ongera wumve ko icyiza gifite agaciro kizanagufasha no kongera kugarura icyo kizera indi ntambwe twavuzeho ni ugutangira kubishyura kuko mu kinyarwanda baravuga ngo umuntu yirindiriza umuntu yirindiriza umurimo azakora cyangwa se ngo uzaheka ntumwishyurume buriya kubyimura ugakomeza uvuga ngo nzaba nishyura nzaba nishyura biba biri kongera umutwaro uba uri kwirindiriza n'ubundi umurimo uzakora aha rero ubushize twavuze ko kuri iyi ntambwe ugeze kuri iyi ntambwe utangira kubishyura ariko uhereye mu makeya kurusha abandi abapasite watubwiye ubushize impa kubera iki umuntu adahera kuwubereyemo menshi kandi ariwo umuraza uwo mwenda munini ariwo muraza adasinziriye cyane ubushize twabiganiriyeho tuvuga ko buri wundi uhereye ku wo ubereyemo makeya icya mbere niwe biba byoroshye kumwishyura ukayavana mu nzira ukamwishyura ukarangiza wa wundi ubereyemo menshi nubwo ari wo utukuza gusinzira ariko iyo ubonye dukeye ukatuma unagira wa wundi wa menshi biba nk'igitonyanga mu nyanja ntabwo bigabanya kuri ya nkeke wari ufite urahindukira ugasanga umubare w'aba ukishyuza ntibahindutse nta n'icyo wagabanyijeho kigaragara na wa wundi wanagiye dukeye ejo azongera ariko iyo ufashe ugahera ku mutoya byibura uravuga ati ku bantu icumi nari mfite banyishyuza umwe avuyeho uyu wanyishyuzaga ibihumbi icumi mushyize ku ruhande ejo ugakurikizaho wo kwishyuza wari useho gatoya icyo gihe na rwa rutonde twavuze umuntu aba afite ugenda unyuzamo umurongo uvuga utu uyu nguyu ndamurangije ukanyuzamo umurongo ukajya ku wundi bigenda binakongerera imbaraga z'umutima ukavuga uti bya bintu birashoboka rwa rugendo rwo gusohoka mu madende rurashoboka ari byo turimo tunabwira abantu tubakangurira rero wowe udukurikiye urabyumva ko uhera kuwufitiye umwenda mutoya kurusha kurusha abandi ukazahera kuwubereyemo menshi Yeah. ikindi twabonye ari ntambwe ya gatandatu mm -hmm. no kugira imana iya mbere mu byo dukora uh -huh. kuko twabonye ko uh, hari jambo twifashishije uh, dusanga ko buriya dukwiye no gufata umwanya tugasenga nk'umuryango mm -hmm. kuko hamwe no kugambirira kwiza hamwe no kuvugana na barya abantu mm -hmm. hamwe no gukora cyane kugira ngo wongere ibyinjira mu muryango mm -hmm. hamwe no kugabanya ibisohora amafaranga mu muryango mm -hmm. ubwo bushake bwose bufite kugira ngo wivane muri kiriya kibazo uvane umuryango muri kiriya kibazo bituma imana ihumugisha imirimo y'amaboko yanyu kandi igakomeza igasohoza imigambi yanyu buriya turapanga turagena ariko imana niyo isohoza muri iya remera mirongo itatu na gatatu uwushize niho twifashishije umurongo wa kabiri n'uwa gatatu handi havuga ngo nduwiteka imana igira icyo ikora kandi ikakirema mu by'ukuri kuvuga ngo ni imana ikirema ishobora no kurema ikintu kitari gihari ikakigaragaza cya kindi utabonaga nk'inzira wa muryango wari ufunze imana ibasha kuwufungura ikakuremera ibindi bintu bishya ikindi niho yabwiye remera avuga ngo ntabaza ndagutabara ntuhereke ibikomeye biruhije tutamenya buriya ni sitiweshono analisis ni ikintu cyo ni nkaho imana ivuga ngo nibyo utabasha kumva ni iyo sitiwesiyo itabasha gusobanukirwa ibyo bihe bigukomereye utabonera igisubizo ngwino uyino twegerane tubiganire hamwe wabuze uko ugira bimwe bikuraza udasinziriye ngwino tuganire tujye inama gereka imana yego rwose imana igufashe kubikemura turi bunabigarukeho kuri iyi nkuru twasomye yo mu bami ba kabiri ibice bine y'umupfakazi wa rurimi ndende turi bugarukeho nyuma yego kuriya nawe yarakomerewe cyane yarakomerewe urumva umuntu bari bagiye gutwarira abana babiri b'abahungu kubera umwenda yari yarakomerewe bikomeye ndetse kurusha n'uwo baba bagiye kugurishiriza inzu urumva kuza gutwara abana b'abahungu cyane cyane muri israel abakurikira amateka bazi agaciro k'umuhungu icyo gihe nawe yarakomerewe turaza kubigarukaho ariko nsoza ibingibi twaganiriye ubushize twakongera kubwira abantu ngo be gucika intege nibyo twavuzeho ubushize haracyari ibyiringiro ko ibyo bibazo urimo bishobora kugira iherezo kandi ukazongera ugatunga ugatekana hari ijambo nkunda muri bibiliya mu gitabo cy'abacamanza umurongo wa gatandatu ibice bitandatu umurongo wa makumyabiri na gatatu niho igihe imana yahamagaraga gidiyoni muri situwasiyo yari arimo ikomeye bari kwihisha bari mu ntambara ari umukene ari umuhererezi ari umuntu usuzuguritse niho imana yamuhamagaye iramubwira ngo uwiteka ari kumwe nawe wamunyembaraga ugirana ubutwari nyuma imuha na misiyo y'ibyo agomba kujya gukora mu by'ukuri ushyize mu nyurabwenge bitashobokaga kubera situwasiyo bari barimo kubera ibihe bari barimo aba babarembeje babamereye nabi ariko imana imaze kumwiyereka no kumwisobanurira no ku we asigarana ikibazo cy'uko noneho agiye gupfa kuko ngo abonye mu maso h'imana barebanye na marayika w'imana ariko imana imubwira ijambo ryiza cyane rivuga ngo humura witinya ntupfa wowe udukurikiye humura witinya ntupfa twabonye neza ko uko kugambirira kuva mu madeni bikwiriye kukubera intego ituma ushyiraho imbaraga zose ibindi bisigaye Imana ikabikora gusa twibukije abadukurikira yuko imyitwarire yawe izaguha insinzi kuri mirongo inani ku ijana iki ni ikintu gikomeye noneho ubu bumenyi turi kuganira bwo gucunga amafaranga amahame ariho yaba ayo mu icungamutungo yaba ayo mu ijambo ry'imana byuzuzanya ayo ngayo yaguha insinzi kuri makumyabiri ku ijana ariko imyitwarire yawe guhindura imitekerereze guhindura imyumvire guhindura imikorere guhindura imibanire yawe n'abo mu bana ibyo mirongo kuri mirongo inani ku ijana nibyo bizabasha kuguha insinzi ndumva rero ari ibyo muri make twaganiriyeho mu biganiro mu bice bitatu mu biganiro bitatu by'ubushize kandi turizera ko abadukurikira hari icyo byabafashije urakoze cyane kunyuriramo abadukurikiye ibyo twaganiriyeho mu bice bitandukanye nk'uko twabivuze uyu munsi turashaka kuwubaha n'ubw'iyi minota itambutse tuyifashe byihuse izo ntambwe zo kugira ngo usohoke muri iri sayo ry'amadeni y'umurengera iyi sayo ubona itangiye kukugora intambwe wari uvuzeho iya mbere ni uguhagarika kuguza ukareka kuguza ukongera urutonde rwaba ubereye mu mwenda ntabone n'aho ibibazo bigutugaritse byaba biri gusa iyi ni intambwe ya mbere iya kabiri ugashaka konti y'ingoboka ni konti ushyiraho amafaranga runaka nubwo uri muri ibyo bibazo ntiwabura akantu ushaka ugurisha ukakongeraho ntiwabure uza hanyuma ugakora iyo konti cya gatatu wavuze ko urutonde noneho rw'abakurimo umwenda rwanditse urutonde rwanditse rwabo ubereyemo imyenda apana abakurimiya yaba ubereyemo imyenda kuko niwo urimo ushaka gusohoka mu kibazo intambwe ya kane noneho tangira kwishyura ni ukubanza ukabahamagara bariya bantu aha reka ubanza ubahamagare mubiganiyeho ubereka ko ukiri umwizerwa muganirize we gukwepa we guhunga batakubonamo utagira ikibazo cy'ubushobozi ngo ejo kinahindukemo ikibazo cy'ubunyangamugayo abantu bavuga bati ka buriya uzamuveho iyo umuhaye ikintu ujye uheba ubunyangamugayo bwawe byibura bugumane ubahamagara noneho intambwe ya gatanu utangira utangira wishyure uhereye ku mutoya ni intambwe zoroshye noneho ukamenya ko buri byose wigendanamo n'imana ukaba uragize imana ugasenga yaba ari wowe wenyine cyangwa ari wowe n'umuryango niba ari ikibazo muhuriye nk'umuryango murakoze cyane rero nagira ngo kubera ko abakunzi bacu bakomeje kugaragaza inyota yo gusobanukirwa iyi ngingo nk'uko twakomeje kubivuga uyu munsi twahisemo kubaharira kubahamo umwanya munini tukabatega amatwi bakaduha ibitekerezo mwebwe mudukurikiye hirya no hino aho muri turifuza kumva ibitekerezo byanyu turifuza kumva ikibazo kuwababa afite aho atasobanukiwe kuwababa afite ikimuhangayikishije tukungurana inama ikibazo reka tuve tuvuga kuri ya nkuru twasomye mu gitabo cy'akazi naryo igihe kubaza ni iki nk'abantu kuko uyu mupfakazi uyu mudamu twasomye muri iyi nkuru yari afite ikibazo gikomeye cyane cy'umwenda yasigiwe n'umugabo we yego umwishyuza nawe nta buriya byanyibukije abajya bavuga yuko buriya nk'ikigo cy'imari gihomba uko byagenda kose baba bakeneyeyo kuzabishyura wubahiriza amasezerano mwagiranye umufakazi yisanzwe ari mu kibazo yisanga abana be umwishyuza agiye kubatwara buriya nuko bibiriya rimwe na rimwe duha itarambura neza inkuru ngo yirangize ushobora gusanga umufakazi yari yagerageje kwishyura agerageza ibyo ashoboye bigeraho byanga bimunaniye undi aravuga ati ntabwo ndi burindire ndatwara abana bawe wari urimo utubwira kandi yari agiye kubatwara ngo abagira abacakara ni nko kuvuga ngo abana bawe niba aze ayo utabashije kubona bayakorere ntawamenya imyaka byari kumara wasanga bari bumare n'imyaka myinshi bari gukora ubucamanza kugira ngo nshire abakozi mu mirima aho kugira ngo nshire abakozi ku mashansiye mbishyura amafaranga abo bana nibaze bankorere nk'abishyura bishyura amafaranga se yasize atwaye ahubwo ikishimishije ni ukuntu ntu n'ubwo uyu mupfakazi yari atewe ubwoba no gutakaza aba bahungu be babiri kubera umwenda yari afite uyu muntu umwishyuza ntabwo yabyihereranya ahubwo yagiye kugisha inama ubushize twabigarutseho tuvuga ko iyo wumva ugoswe ubabaye uri mu bibazo nk'ibi ntabwo ari byiza kubyihererana wenyine egera umuntu w'umwizerwa umuganirize niba atari uwo mubana ashobora no kuba ari undi uretse ko uwo mubana burya ari nawe mwikorerana imitwaro cyane umugisha inama uyu we rero yagiye kumuhanuza buriya byumvikane ko atari no kugisha inama gusa buriya yanashakaga imana yari asanze umukozi w'imana kugira ngo amufashe amusengere yumve imana ibivugaho muri icyo kibazo cyari kiremereye umutima we Elisa nawe ati uragira ngo ngufashe iki mbere y'uko amusubiza aramubaza atari ariko hari ikintu ufite mu rugo ni kenshi dusoma muri bibiliya ugasanga hari ibitangazimana yagiye ikora ariko mbere yo gukora icyo gitangaza ukabona hari ikintu imana yahereyeho ukavuga ngo ufite iki niko yambukije Abisirayeli yera inyange itukura ibaza munsi ngo ufite iki mu ntoki zawe ati suretse inkoni ni iki ikintu mfite uyu mupfakazi rero yari afite utuvuta mu gaherezo nta n'ubwo bivuga yuko ari imperezo ni agaherezo utuvuta duke cyane duke cyane mu gaherezo muri make nawe ntiyabonaga yuko hari icyo dushobora kumara twari utuntu dusuzuguritse cyane ariko isomo twakuramo ahangaha ni uko icyo yari afite mu rugo icyo gito giciriritse cyane cy'igiciro kigayitse nicyo imana yahereyeho kugira ngo imufashe gukemura ikibazo Elisa amuha kondisiyo aramubwira ati genda ujye gutira ibikoresho kandi ntutire ntutire bikeya kuko uwo wagannye imana waje gusanga imana waje kugisha inama ni umutunzi ifeza n'izahabu ni ibyayo ngo n'inyamaswa z'ibirarashyamba nazo ni izayo ntutire bikeya ujye mu baturanyi ariko aha nabwo nakubiyemo irindi somo pasite buriya kuba uyu mukecuru uyu mupfakazi n'abana baratinyutse kujya mu baturanyi bari nyangamugayo babanaga neza n'abaturanyi kuko ntibari gutinyuka bashobora kuba bo batari baraguye muri wa mutego wo kujya gufata indi myenda kugira ngo bajye kwishyura uriya myenda uri kubona byanze bagatangira gufatafata hirya no hino bagatangira guhunga abantu ikindi ikindi cyashimishije muri iyi nkuru ubwo mwayisomaga urabona ko uyu uyu mu pfakazi ntabwo yashyize muri logike ngo ajye gushyira mu nyurabwenge niko tubyita ajye bisesengura akoresheje ubwenge bwe ngo yibaze atari ko turiya tuvuta duke mu gaherezo bihuriye no kujya gutira ibikoresho byinshi mu baturanyi kandi ngo atira ibyinshi urumva ntabwo we yarizeye arumvira ibyo bintu ni nabyo byamuviriyemo kubona igitangaza kidasanzwe ntabwo yaburanye urwa nka rwa namani n'amani wari ubembye bamubwira ngo namanuke muri yorudani agatangira akavuga ati se nzu iwacu inzuzi nziza z'amazi meza zari zihari kuki iyo utambwiye ngo njye muzi iwacu ukaza kumbwira ngo njye muri yorudani isa gutya hari ukuntu akenshi dusanga imana ariko ugasanga wowe wamaze kwicira umurongo wamaze kumva uburyo byanyuramo wamaze kumva inzira byacamo ngo bikemuke akaba ariyo ushaka ugasa n'ushaka gufata imana ngo ijye mu mugambi wawe aho kugira ngo wowe winjire mu mugambi w'imana aho kubahiriza icyo ijambo ry'imana rigusaba uyu mupfakazi we rero ntabwo yigeze ashyira muri ibyo bintu byo gusesenguza ubwenge yaragiye atira ibikoresho kandi byinshi n'abahungu be bamufashije ku buryo ngira ngo aho babashaga kugera hose barahageze n'ubwo bibiriye itagaragaza uvuze kuri iki cyo kumva no kumvira no kumva nibuka hari n'abajya basoma basoma mu ijambo ry'imana asanga rimusaba gutanga icya cumi n'amaturo akavuga ati ndabona andi mu bibazo nabuze nayo ngira nabuzayo nishyure nabuzayo ngo ningiye gutanga nubwo atariyo topiki y'uyu munsi cyangwa akakiguriza akaba yigurije nk'icyo cyacumi akavuga ati mu by'ukuri ntabwo turi kwigisha icya cumi tuzagira igihe cyabyo nabyo ariko twese abemera imana tuzi ko ntabwo imana ikennye amafaranga ahubwo icyo kintu birashaka kumva kumva no kumvira no kuzirikana ineza yayo no kuzirikana ko ibyo dufite byose natwe ubwacu turabaye ariyo tubikuraho ariyo tubikomoraho aho rero iyo ugeze aho ngaho ugashyira mu nyurabwenge avuga utari ko ndatanga icya cumi cy'ibihumbi bitanu kandi hari umuntu mbereyemo ibihumbi icumi wakiguriza nkabanza nkamwishyura noneho nkazaba nishyura imana nyuma uyu mukecuru uyu mupfakazi ntabwo ariko yabigenje atiriye ibikoresho bigeze aho ngaho mu rugo noneho ka gaherezo karimo twa tuvuta niko yafashe akajya ajya ku ngunguru akavaho wenda batiriye n'amabase nayo agasuka na siteri na siteri ine na za gasukamo zikuzura wenda bari bafite n'indobo ubwo yahereye ku bye ajya no ku by'abaturanyi byose akajya asuka akabona biruzuye niba yara nayongiye kuvuga ngo niba yagiye mu mwuka ngira ngo ibyinshi yabikoze mu busabane n'imana nta kindi ari kurebaho kuko ubundi mu bwenge busanzwe ntabwo ushobora gufata ijage irimo utuvuta dukeya ngo usuke mu ngunguru ubundi uruzuye wongere ufate n'iyindi abikora ku bwo kumvira twa tuvuta twe dukeya ni two twatubutse tumwishyurira umwenda kandi biriya yanatubwiye ngo twamuhaye no kuzagira ejo hazaza heza cyane ni wo murongo twasorejeho wa karindwi ngo ibintu byose bimaze kuzura ahamagaye umuhungu we ngo amuzanire ibindi amubwira ati nta kindi gisigaye ngo yasanze umukozi w'imana arongera ajya kumubaza ati mbigenze ata amavuta yari uzuye ata ahantu hose aruzuye ubundi uramubwira ati ''genda ugurishe noneho numara kugurisha wishyure umwenda wawe nurangiza nasigaye agutunge n'abana bawe ubuzima bwose'' yindi verisiyo iyo usomye mu rundi rurimi bigaragaza yuko ariyo yasigaye ngo azaba ahagije kugutunga n'abana bawe mu gihe musigaje mu buzima bwanyu musigaje ku isi mu yandi magambo kagahererezo kagahererezo katangira ari agaherezo ni nk'agakombe ni agakoroboyi k'amavuta byarangiye kavuyemo uruganda rw'amavuta ruhinde rumuhindukiramo ubutunzi buzamutunga kugeza apfuye niga ari nacyo tukangurira abantu izi ni prinsipe tuvana mu ijambo ry'imana hanze hari n'ukuntu babyigisha ibyo gukorana n'iby'inguzanyo n'ibindi no hanze barabyigaho n'abatemera imana ariko impamvu tubizana aha ngaha tukabirebera mu ndorerwamo ijambo ry'imana ni uko twemera ko ari imana ishobora byose ni imana iduha n'ibyo dufite ni imana ifite ibihagije byo kumara ubukene bwawe uyu mupfakazi ni urugero rwiza rw'umuntu wari mu bibazo agashaka imana wari mu bibazo by'umwenda ashaka imana ari nayo ntambwe ya nyuma twasorejeho turimo tubaha urutonde rw’uburyo rw'intambwe umuntu ashobora gutera kugira ngo asohoke mu myenda gushaka imana Imana ukayisanga uyizeye wizerane nuko inashobora byose kukugirira neza kwagura ibyawe kwagura imbago guhera kuri duce ufite ikatubyazamo binini kuko yo ni imana ishobora byose uwo dukurikiye turagira ngo muri iri jambo ukuremo yuko imana ifite umugambi wo kukwagura ariko irashaka gutera intambwe yo kwizera uko bishoboka ukemera ko bishoboka birashoboka ko wava muri iyo myenda y'umurengera birashoboka yuko wagira indi miryango ikuzanira ubutunzi mu muryango birashoboka yuko abo bana uri kubona bigoranye bashobora kongera bakiga neza birashoboka yuko iyo mibereho yari ibaremereye mu rugo ishobora guhinduka kuko imana niyo yaturemye buriya turi umushinga w'imana ntabwo rero nyiri umushinga yakwemerera ko umushinga wo uhomba abireba wowe urasabwa gusa kwizera ko bishoboka ukumvira inama ugakora ibikureba ubundi imana nayo igakora ibyayo buriya mvuga ku kintu cyo kumvira pasiteri hari ubwo tujya dutekereza ko kumvira kwacu cyangwa kutumvira hari icyo bikora ku manan buriya imana ifite ubumana bwayo imana ni imana ishobora byose ibera hose icyarimwe z'ibintu byose y'iteka ryose idahinduka idukunda urukundo ruhoraho iminsi yose kumvira kwawe no kutumvira ntacyo bishobora guhindura ku bumana bw'imana ahubwo bigira ingaruka ku musaruro uvamo ku ruhande rwawe rero abadukurikiye murabyumva yuko imana yashoboraga no gukoresha ubundi buryo bundi bushoboka igafasha uriya mupfakazi kwivana muri uriya mwenda ariko yashimye gukoresha bikeya yari afite yashimye kugendera kumusaba kugenda uko imbaraga ze zingana nk'uko yabwiye gidiyoni ubundi ibindi bisigaye byose imana ikabyikorera rero imana yakoresheje biriya bike yavuze ko afite kugira ngo imwigaragarize uko n'uyu munsi yabikorera udukurikiye uri muri kibazo ngiki mu byo ufite uko byaba byoroheje uko byaba bigahitse kose imana irabishobora kubikoresha kugira ngo ikuvane mu kibazo uri uyu munsi uko yabikoreye umupfakazi wo kwa Elisa twasomye muri bibiliya niko nawe yabigukorera mu kanya twarimo twumva abakunzi bacu twari twabahaye na nimero boherezaho ubutumwa bugufiya hari umuntu wa abamashije abenshi bashimiye ariko hari umuntu utubwiye ntibwo mvu ari bwo nasoma bwonyine abandi bagiye bashima gusa yabuze ko iyo ashimwe nitwa jadondirwamagana narabitangiye ubu ndabura ibihumbi magana abiri mirongo inani ngo nsoze mu nsengeri ariko urumva ko yabitangiye ni ukuri rero rwose imana imuha umugisha ko yumvise nawe akumvira mu bo dusengera ngo imana ishoboze nawe arimo kandi urumva ko ibisigaye n'ibyo bisigaye imana izagushoboza ubibone hanyuma ugire abandi bagiye bashyira n'abo batandukanye bagiye badushimira no kuri nabo natwe tubasabye umugisha imana ibaha umugisha iyo mubanye natwe tukagira twababwira mukabyumva mukabishyira mu bikorwa mukanatubwira ko bikora iyo mudushimira twumva ko turimo turi kumwe n'amwe twumva ko ibyo turimo tuganira hari abo birimo bigira umumaro natwe bikadutera umwete nyamara umugisha rero nkuko tugiye tubivugaho ubushize wenda mbere y'uko dusenga dusoza tuhora twibutsa abantu badukurikira muri iki kiganiro ntabwo ari ukugira ngo tubongerere ubumenyi kuko ubu bumenyi hari n'abashobora no kubwiga no mu mashuri n'ahandi ariko ntibubagirire umumaro icyo dushaka ni uko buri buri hame ryose uzajya wumva rishobora kugufasha uhera kurishyira mu bikorwa noneho ahubwo ubutaha mukajya muduha muduhuhamyamo tubwira ngo twagerageje iki ni iki iki ni iki duhumusaro wavuyemo nibyo bizadukomeza kudufasha gutera imbere kandi twavuze ko iterambere ry'igihugu rirambye buri gihe rihera ku iterambere ry'umuntu ku giti cye kandi rikubakira ku iterambere rirambye ry'umuryango turimo tugana ku musozo kadushimire abantu batandukanye babanye natwe abatanze ibitekerezo hari ababanye natwe ku mbuga nkoranyambaga kuri facebook turabashimira imana umugisha cyane cyane nk'uko nabivugaga ngo iyo muduhaye ubuhamya bw'uburyo byagiye bibafasha mu buzima bwanyu natwe bitwongeramo imbaraga zo gukomeza gukora uyu murimo no kuwusengera mu gusoza rero numva twabwira umuntu wamaze kwisanga mu mu isayo y'inguzanyo z'umurengera yuko hakiriho ibyiringiro haracyariho ibyiringiro kuko yayisohokamo guhora mu nguzanyo ukajya uguze umwe kugira ngo wishyure uriye ukajya uguze kugira ngo wishyure uriye bukaza no kwisanga noneho ugeze aho utakibasha kubona inzira ntabwo ari umugisha guhora mu nguzanyo ntabwo ari umugisha twababwiye muri bibiliya twara bisomye twabubwiye ko ushobora kuyifata ijyanye na ushobora gufata inguzanyo nziza twabigarutseho na mugenzi wanjye pascal yabivuzeho tugitangira ikiganiro uramutse ugeze uramutse ufashe inguzanyo ikwiye kuba ari ya nguzanyo wateguye neza uzi naho ugiye kuzabyara umusaruro uzi ikintu uburyo uzayishyura ariko niba uri muri aba ngaba turimo kuvuga bari mu isababi y'imyenda ni ngombwa rwose gufata gahunda yo kuyisohokamo bashyira mu bikorwa ziriya ngamba twagiye tugarukaho rero reka reka tubashimire dusoza tubutsa ko n'ubundi impamvu tuganira kuri ibi ngibi ni uko twifuza iterambere ku bantu ku giti cyabo ku buri umwe mudukurikiye ni uko twifuza kandi tuzi neza ko iyo rihereye ku muntu umwe rihinduka iry'umuryango mu minsi mike ubundi rikaba iry'igihugu iyo imiryango yiteje imbere n'igihugu niho gihera gitera imbere reka dusenga imana dusoza urakoze data twese uri mu ijoro mu izina rya twese turagushima turagushima ko turemye kugira ngo tugire umudendezo kandi Yesu waravuze ngo tugire ubugingo ndetse bwinshi tukiri hano ku isi duhura n'ibibazo bitandukanye tugerageza mu buzima bwa hano ku isi tugerageza ibintu bitandukanye turabusaba umugisha wawe muri buri ntambwe dutera kuba dukurikiye bose turabasenge ngo bagire neza bamaze kwinjira kwisanga muri isayo y'amadeni abagoye turabasenge kugira ngo bashoboze umurikire ubwenge bwabo umurikire intambwe zabo babasha gutera intambwe bakava aho bari uyu munsi bakagera aho babasha ku kwigenga ku bihembo bakorera kwigenga mu mafaranga yabo bakiteza imbere bazagushima niko mbitekereza natwe tuzagushima uko tuzajya twumva ubuhamya bwabo wafashije unakoresheje izi nama tuba twungurana aha ngaha urakoze ko ntizitugire neza ni mu izina rya situbisabye twizeye amenen umukristo ni mwiza senga umukristo ni mwiza ari umukozi erega roho nzima itura mu mubiri muzima niyo mpamvu umukristo agomba guharanira kugera ku bukungu n'iterambere rirambye agatanga umusaruro mwiza ku mana no mwisi bereka icyo bibiliya ivuga ku mibereho yiyo uyu munsi kuko bibiliya ntabwo yigisha abantu gusega gusa yigisha n'abantu gukora muri bibiliya imirongo irenga ibihumbi bibiri magana atatu ivuga ku mafaranga n'ubutunzi abahanga mu bya teoloji uh, bavuga ko cumi na gatanu ku ijana by'ibyanditswe byera bivuga ku mafaranga